Ndabasa umuje mwese mu izina rya Yesu Kristo kandi mbahaye ikaze ku mutima w'ubugingo. Muri iki gitondo cy'uyu munsi turasoma ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cy'imigani igice cya 19 ndetse n'icya 20. Imigani igice cya 19. Umukene ugenda atunganye aruta ufite ururimi rugoreka kandi ari umupfapfa. Kubaho udafite ubwenge si byiza. Umuntu wihutira ibyo atazi ayoba inzira. Ubupfapfa bw'umuntu bumuyobya inzira ye, kandi umutima we winubira Uwiteka. Ubutunzi bugwiza inshuti, ariko umukene we atandukana na mugenzi we. Umugabo w'indarikwa ntazabura guhanwa, kandi uvuga ibinyoma ntazabikira. Benshi bavuga amagambo ashyeshya imbere y'umunyabuntu, kandi umuntu wese akunda utanga. Abavandimwe b'umukene bose baramwanga, inshuti ze zikarushaho kumwirengagiza, iyo abaganirije baramuninira bakigendera. Uwishakira ubwenge abakunda ubugingo bwe, ukomeza kwitonda azabona ibyiza. Umugabo w'indarikwa ntazabura guhanwa, kandi uvuga ibinyoma azapfa bizize. Umupfapfa ntakwiriye ibinezeza, n'umugaragu ntakwiriye gutegeka ibikomangoma. Amakenga umuntu afite amubuza kwihutira kurakara, kandi bimuha icyubahiro kwirengagiza inabi yagiriwe. Uburakari bw'umwami bumera nk'ubw'intare itontoma, ariko ineza ye ni nk'ikime gitonze ku bwatsi. Umwana upfapfana abera si ikirumbo, kandi intonganya z'umugore ni nk'ibitonyanga bidatuza. Urugo n'amatungo umuntu abihabwa n'ababyeyi be, ariko umugore witonda umuhabwa n'Uwiteka. Ubute butera gusinzira ubuticura, kandi uwinaniwe arananuka. Ukomeza amategeko abarinda ubugingo bwe, ariko utita ku nzira ze azapfa. Ubabariye umukene abagurisha Uwiteka, nawe azamwishyurira ineza ye. Hana umwana wawe ubwo ukimwiringiye, ariko ntumuhanire kumwica. Umunyamujinya mwinshi azabihanirwa, kandi naho wabimukiza uzongera wihete. Emera inama kandi wumve icyo wigishijwe, kugira ngo mu maherezo yawe uzabuze ubwenge. Mu mutima w'umuntu habamo imigambi myinshi, ariko inama y'Uwiteka niyo ihoraho. Ineza y'umuntu niyo imutera gukundwa, kandi umukene aruta umunyabinyoma. Kubaha Uwiteka bitera ubugingo, umwubashye azahora ahaze, ntazagerwaho n'ibibi. Inyanda ishyira ukuboko ku mbehe, ariko ntiyitamike. Kubita umukobanyi, kandi abaswa baziga kwitonda. Bwiriza ujijutse, nawe azamenya ubwenge. Usesagura ibya se agasendesha nyina, ni umwana ukoze isoni akaba n'igitutsi. Mwana wanjye, reka gupfa kumva iby'ubwirizwa, ngo wiyobagize amagambo y'ubwenge. Umuhamya utagira umumaro agayisha imanza zitabera, kandi akanwa k'umunyabwenge karyohera ibibi kakabimira. Ibihano biringanirijwe abakobanyi, kandi inkoni zitegekewe ibitugu by'abapfapfa. Imigani igice cya 20. Vino ni umukobanyi, inzoga zirakubaganisha, kandi ushukwa nabyo ntagira ubwenge. Igitinyiro cy'umwami ni nk'icy'intare yivuga, umurakaje abagiriye amagara ye nabi. Umuntu ashimirwa kwirinda impaka, ariko umupfapfa wese akunda intonganya. Nzarimarima w'umunyabute ntiyihingira atinya imbeho, nicyo gituma mu isarura azasabiriza, kandi ntagire icyo abona. Imigambi yo mu mutima w'umuntu ni nk'amazi y'umuhengeri, ariko umunyabwenge azayifindura. Abenshi mu bantu bakunda kwamamaza ineza yabo, ariko umunyamurava wamubona he? Umukiranutsi agendera mu murava we, hahirwa abana be bazamukurikira. Umwami wicaye ku ntebe y'imanza atatanyisha ibibi byose amaso ye. Ninde ubasha kuvuga ati,
nige wiyejeje umutima ubu nkiza icyaha cyanjye. Ibipimisho biciye ukubiri n'ingero ziciye ukubiri byombi ni ibizira ku Uwiteka. Umuntu naho ari umwana amenyekanira ku byo akora, niba umurimo wuboneye kandi utunganye. Ugutwi kumva n'ijisho rireba byombi byaremwe n'Uwiteka. Ntukunde kuryamira kugira ngo utazakena, kanguka ube maso kandi uzahaga ibyo kurya. Ugiye kugura arapfobya ati, urampenze urampenze, ariko agenda yishimira icyo aguze. Hariho izahabu n'amabuye y'amarijani menshi, ariko umunwa w'ubwenge n'ibyambarwa by'igiciro cyinshi. Uwishingiye umushyitsi amwaka umwambaro we ho ingwate, kandi uwishingiye abashyitsi umwemereho ubugwate. Urisha ubuhwahwa araryoherwa, ariko hanyuma bikamubera umusenyi mu kanwa ke. Imigambi yose ikomezwa n'inama, kandi uzajye gusembura intambara ufite inama z'ubwenge. Ugenda ari inzimuzi amena ibanga, nuko ntukiyuzuze n'ukunda kuvugagura. Uvuma se cyangwa nyina, ururimi rwe ruzazimira mu mwijima w'icuraburindi. Umwandu wabonekera mu maguru mashya mwitangira, ariko amaherezo ntuhira. Ntukavuga uti nzihorera, tegereza Uwiteka nawe azagukiza. Ibipimisho biciye ukubiri ni ikizira ku Uwiteka, kandi igipimo kibeshya si cyiza. Uwiteka ni uyobora imigendere y'umuntu, mbese umuntu yamenya ati inzira aganamo? Guhubukira indahiro y'ibyo yashinganye bibera umuntu umutego, yamara kurahira agasigara yisiganuza. Umwami w'ubwenge ahuza abanyabyaha ikibando, hanyuma akabagosora. Umwuka w'umuntu ni urumuri yahawe n'Uwiteka, rusesengura ibihishwe mu mutima. Imbabazi n'ukuri ni byo bitera umwami kurama, kandi ingoma ye ikomezwa n'imbabazi. Ubwiza bw'abasore n'imbaraga zabo, kandi ubwiza bw'abasaza n'uruyenzi rw'imvi. Inguma ziryana zikuraho ibibi, kandi imibyimba igera ku mutima.